tubaho neza inshuti zacu za gusenga every day tugiye gukomeza n'ingingo ya cyenda y'icyigisho cyacu kitubwira ku cyaha ingingo ya cyenda iravuga ngo ingaruka y'icyaha tugiye kubanza gusoma itangirira ibice bitatu umurongo wa makumyabiri na kabiri turageza kuri makumyabiri na kane twumva uko hatubwiye uwite kimana iravuga iti dore uyu muntu ahindutse nk'iyimwe muri twe ku byo kumenya ikiza n'ikibi noneho atarambura ukuboko agasoroma ku giti cy'ubugingo akarya akarama iteka ryose nicyo cyatumye Uwiteka imana imwirukana muri yangobyi muri edeni kugira ngo ahinge ubutaka yavuyemo ni yirukana uwo muntu kandi mu ruhande rw'iyo ngobyi yo muri Edeni rwerekeye burasirazuba shiraho abakerubi n'inkota yaka umuriro izenguruka impande zose ngo ibuze inzira ijya kuri cya giti cy'ubugingo ingaruka y'icyaha adamu na eva umugore we bamaze gukora icyaha ijambo ry'imana itangiriro gatatu umurongo wa karindwi haravuga ngo amaso yabo bombi arahweza bamenya yuko bambaye ubusa badoda ibibabi by'imitini biremeramo ibicocero batarakora icyaha ku gice cya kabiri umurongo wa makumyabiri na gatanu baravuga ngo uwo mugabo n'umugore we babayeho bambaye ubusa ariko ntibakorwe n'isoni hari ku murongo wa karindwi ibice bitatu haravangwa amaso yabo araheza bamenya yuko wambaye ubusa bidodera ibaye by'imiti ntibiremeramwo ibicocero usomye noneho hepfo ku murongo wa munani bumva imirindi y’Uwiteka y'uwitekeimana igendagenda muri yangobyi muri y'amafuya n'imunsi wa mugabo n'umugore we bihisha hagati y'ibiti byo muri iyo ngobyi amaso y’Uwiteka Imana. uwiteka imana irahamagara uwo mugabo iramubaza iti urihe ni ukuvuga ngo ingaruka y'icyaha ni kugira isoni nicyo cyabanje mu ngo bya edeni kuko bamenye ko bambaye ubusa batarabimenyaga ingaruka y'icyaha biri ku rutonde ariko icya mbere ni isoni abantu bakoze icyaha bagira isoni ingaruka ya kabiri kuko wumvise imirindi witeke igendagenda muri yangobyi ingaruka ya kabiri ni ubwoba ingaruka ya gatatu noneho rero igendera mu buzima bwabo ni ukuvuga ngo bamaze gukora icyaha imana yabwiye uwo mugore iti kugwiza nzagwiza umubabaro ufite inda uzaje ubyara ubabara bisobanura ngo ingaruka y'icyaha ni ukubyara ubabara ibwira uwo mugabo iti gututubika nawe mu maso yawe niho hazaguhesha umutima kuko uhesheje ubutaka kuvumwa ubutaka buravumwe ariko nawe uzakora urushe kandi gututubika nawe mu maso yawe hazaguhesha umutima uzarya urushe kugeza igihe uzasubirira mu butaka ingaruka ya mbere rero ni isoni iya kabiri ni ubwoba iya gatatu ni ukubyara ubabara ku mugore iya kane ni ukurya urushe ku mugabo noneho kuzanira ubutaka kuvumwa byazanye kunuka nizo mpamvu ubutaka butaravumwa mu ngo bya edeni cyari igihe cy'ubuziranenge bagombye kurya ibyo kurya byabo ariko umwanda uva mu nda ntabwo wagombye kunuka nizo mpamvu ingaruka y'ubutaka buvumwe umwanda uva mu nda uranuka noneho rero adamu amaze kuremwa cyari igihe cyo kurama iteka ryose ko ntabwo imana yari yaremeye umuntu gupfa ariko adama amaze gukora icyaha ijambo ry'imana twasomye noneho iravuga ngo imana imwirukana muri yangobyi kugira ngo atarambura ikiganza agakora kuri cya giti cy'ubugingo akarama iteka ryose kuko cya hagati nicyo cyabasha kumuhesha kurama ni ukuvuga ngo iramubuza iharindisha abakerubi n'inkota yakumuriro uzenguruka iyangombyi kugira ngo ibuze yanjye ijya kuri cya giti cy'ubugingo kuko navuze ko icyo giti cy'ubugingo ni icyabasha guhesha umuntu kurama ubwo umuntu ntihagomba gukurama iteka ryose noneho rero adamu na eva ntabwo bari baremeye gupfa noneho rero ingaruka y'icyaha imyaka yo kuramira agabanuka iva ku kudapfa igera kuri magana cyenda imana kugira ngo ihenda ihendahende mu rubyaro rwa adamu irebe ko izakuramo umuryango imana, ariko ntibyashoboka ni zo mpamvu yabahaye imyaka magana cyenda ntabwo yagombye kongera kubarekera kuri amiteka ryose ko imyaka yo kubabaza uwiteka yari igombye kuba mike ariko uwiteka kuko yari akibakunze akibashizeho umutima yabahaye imyaka magana cyenda kugira ngo noneho bibaze muri ya myaka magana icyenda niba bakongera kubaka umuryango wubaha imana noneho irayigabanyegera kuri magana cyenda ijambo ry'imana itangirwamo gatanu riratubwira mu baramye mba mbere metusera yaramye imyaka magana cyenda na mirongo itandatu n'icyenda geridi yaramye imyaka magana cyenda na mirongo itandatu n'ibiri noa yaramye imyaka magana cyenda na mirongo itanu adamu ubwe yaramye imyaka magana cyenda na mirongo itatu iyo myaka imana niyo yari yateguye kugira ngo ibe iyo umwana w'umuntu azayibazemo yibazemo yubake umuryango wubahe imana noneho ahinduke imana icyo yashakaga kugira ngo yubakireho kiboneke ntabwo byabashije gushoboka bamaze gukora icyaha ijambo ry'imana riravuga mu itangiriro gatandatu abana b'abantu bamaze kugwira babyara abakobwa abana b'imana bitegereza ab'abakobwa batoranya mwabo kurongoramo ariko ijambo ry'imana riravuga ngo uwiteka imana ibona ko kwibwira kose imitima yabo itekereza ari kubi iteka ryose ihindura imigambi iravuga ngo nicujije icyate ndeba mu w'umuntu irababwira ngo imyaka ya nyiyo kuri amanone ivuye kuri magana acyenda ijana na makumyabiri kuko ari iyo kumbabaza imyaka yo kumbabaza si ngombwa nk'iyo myinshi ariko ijana na makumyabiri ngiye kuyubakiraho mu rubyaro rwa nuwa ni bazongera kugira wa mwanya w'ubuziranenge bari bafite bari mu ngo bya ideni noneho rero ibahe ijana na makumyabiri kuva mu gihe cya nuwa bavuye i Babuloni mu gihe cy'ubunyage usomye za buriya mirongo icenda n'imana yabahaye imyaka mirongo irindwi yihereza umwana w'umuntu ku bw'ibyaha noneho ingaruka y'icyaha no kugabanyuka kw'imyaka yo kurama biri mu ngaruka y'icyaha ubwo ingaruka y'icyaha twabonye ubwa mbere habonetse isoni icyaka bi haboneka ubwoba icya gatatu haboneka ubuzima buruhije icaga kane none habonetse kugabanuka kw'imyaka noneho rero umwana w'umuntu afite imyaka mirongo irindwi kugeza uyu munsi wa none ariko imana yari irahira avuga muri za buriya mirongo icyenda utangire ku mirongo cumi n'uwa cumi na kabiri iyo myaka mirongo irindwi yo kurama yahaye umwana w'umuntu yaravuze ngo ni iy'umuruho n'umubabaro kandi natwe tugashyira nk'abagurutse ni ukuvuga ngo ntabwo imana yongeye kwemera ko umuntu yishimamo kuko ari iyo kubabaza imana imyaka mike ibiri uranezerwa indi itatu ukaba mu mubabaro indi itanu ukanezerwa indi itatu ukaba mu mubabaro kugeza igihe ya mirongo irindwi iyo ugize amahirwe ku ijambo ry'imana mu isezerano mwisirazamiravuga ngo imyaka ya nyokurama ntigize mirongo irindwi uzagira amagufa akomeye izaba mirongo inani nayo izaba ari imyaka y’umuruho n'umubabaro n'umuhati kandi yose izashira vuba abantu bamere nk'abagurutse bisobanura ngo izaba ari iy'akanya gato kuko ariyo kubabaza uwiteka ingaruka y'icyaha rero imyaka y'ukurama yaragabanutse mu baroma ibice bitanu umurongo wa cumi na kabiri haravuga hati noneho rero icyaha cyazanywe mu isi n'umuntu umwe cya cyaha kizana urupfu rwarupfu rugera ku bantu bose abaroma ibice bitanu umurongo wa cumi na kabiri aratubwira hati icaha cyazana umwisi n'umuntu umwe cyangwa caha kizana urupfu rwa rupfu noneho urugera ku bantu bose kuko bose bakoze ibyaha navuze ku ntambwe nke z'icyaha icyaha cy'inkomoko icyaha cya kavukire icyaha rusange bita peshe koregitife n'icyaha gatozi ariko byose uko ari bine byose bisohorera mu ngaruka yitwa urupfu noneho muri bya biza birimo ingaruka y'icyaha harimo intambara harimo inzara harimo indwara nibyo biza bikurikiyeho byica abantu bikabahitana kuko ingaruka y'icyaha ari urupfu ngo byanditswe n'umubaroma ibice bitandatu umurongo wa makumyabiri na gatatu bavuga ngo iyi ngaruka y'icyaha cyangwa ibihembo by'icyaha ni urupfu ariko impano ni ubugingo buhoraho muri yesu kirisito ni ukuvuga ngo ingaruka y'icyaha byazanye indwara byazanye intambara byazanye inzara byazanye noneho urupfu umwana w'umuntu noneho abayeho mu buzima bwo gupfa kandi abaye umuntu wo kurama igihe gito kandi noneho uretse na mirongo irindwi hari n'abakenyuka ku bw'ingaruka y'icyaha cyaba icya kavukire, cyaba noneho icy'inkomoko cyaba icya gatozi cyaba icya rusange bita feshe korelative ibyo byaha byose bizana ingaruka y'urupfu umuntu rero kugeza uyu munsi wa none mu myaka mirongo irindwi abayeho mu mubabaro noneho ibindi biremwa byose yagombye gutegeka bimwe byanamurushije kurama kuko urebye uyu munsi wa none nk'akanyamasyo karamo imyaka maga na abiri inzovu ikarama imyaka ijana inzoki karama imyaka mirongo irindwi ingagi karama imyaka mirongo itanu ingamiya n'intare n'imvubu zikarama mirongo ine impundu ikarama imyaka mirongo itatu n'itanu ingwe ikarama imyaka mirongo itatu inka n'imbwa n’injangwe ngo bikarama makumyabiri intama ikarama cumi n'itanu urukwavu rukarama imyaka icumi imbere ikarama imyaka ine ibyo byose birinda gusaza kuko bitagize uruhari mu guhembahemba guhembera icyaha umwana w'umuntu wagize uruhare mu gukora icyaha niwe uhura n'ingaruka wenyine wo kunuka Nizo mpamvu ari inyamaswa itungo itunguriramo imyaka magana abiri ntirinuka yaba ijana ntirinuka mirongo itanu ntirinuka mirongo itatu ntirinuka icumi ntirinuka ariko umwana w'umuntu kuko yagize uruhare mu cyaha kandi akaba yarazaniye ubutaka kuvumwa amara iminsi ibiri adakarabye akanuka niba imivuye mu nda nabyo ingaruka y'icyaha nabyo bikanuka ni ukuvuga ngo ingaruka y'icyaha rero ni isoni umuntu wese wakoze icyaha aramwara icyaha kabiri umuntu wese wakoze icyaha agira ubwoba noneho aho byabiza byakuririraho umuntu akarwara umuntu noneho agasonza umuntu agapfa bigahinduka ingaruka y'icyaha ariko ijambo ry'imana ravuga ngo impano y'imana ni urugingo buhoraho muri Yesu kirisito nubwo hari urupfu rukaba rutwara bose bamwe bagapfa bakenyutse ariko ijambo ry’Imana riratubwira mu wakora into wa mbere ibice cumi na bitanu ku murongo waho wa mirongo ine na gatanu haravuga ngo adamu wa mbere yari ubugingo buzima ariko adamu wa kabiri ari we yesu Kristo yari umwuka utanga ubugingo noneho rero muri yesu dufite ubugingo buhoraho kandi bya byaha uko bikurikirana ku nzego zabyo enye ntabwo icyaha cy'inkomoko kigira ingaruka yo kwica ubugingo buhoraho ntabwo icyaha cya kabuki cyica ubugingo buhoraho ni ibiza byica umubiri icyica ubugingo buhoraho ni icyaha rusange n'icyaha gatozi ariko yese arahari yaziye gukuraho icyaha nubwo turiho turarwara n'ingaruka z'icyaha uyu munsi wa none ariko Yesu yaranesheje kandi abamwizeye buri wese bazanejeza muri we ntabwo izo mpamvu ijambo ry'imana avuga kuko Imana yakunze abari mu isi cyane byatumye itanga umwanya w’ikinege kugira ngo uwizera wese atarimbuka ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho abantu bose bamwizeye bafite ubugingo buhoraho imana yacu idufashe kugira ngo tutumbire Yesu jesucristo utange ubugingo maze yesu nagaruka mu bwiza bwe twese cy'itorero tuzamusanganire twishime kandi twiteguye kuramubwanye ubwiteka mu izina rya yesu amena.